Muraho murakoma amashyo, ikaze ku Mateka Nyarwanda. Nanjye nkaba Wigaba wa Nkwakuze, bwiza bwa Mashira, budashira n'irongorwa. Uwo mugabo witwaga Burundu yari umutwe Agahindiro ka Mibambwe Sekarongo yajyaga atuma ku mugore wa Rugayi rwa Buzi Burundi witwaga Bwiza bwa Mashira, udashira n'irongorwa, Umubanda w'Induga ngari ya Gisari na Kibanda. Gahindiro Semutakirwa niwe bitiye Gahindiro nk'irya Mibambwe Sentabyo. Naho Bwiza bwa Mashira uwo yari yarongowe na Rugayi rwa Buzi, umutwe w'igikomangoma mu Burundi, ariko yasabwe asanzwe ari inshuti magara ya Gahindiro ka Mibambwe. Rugayi amaze kurongora Bwiza, Gahindiro yohereza umutwa w'i Burundi ati: "Ugende ukeze Rugayi, umuhakweho, ujye umusetsa, maze numara kubona ubuhake uzampere Bwiza izi ntashyo." Umutwa araboneza ajya gukeza Rugayi. Agezeho baramwakira, bamubajije aho aturuka ati: "Ndaturuka i Rwanda." Rugayi ati: "Se wari uhatswe nande?" Burundu ati: "Nari mpatswe na Semutakirwa, hanyuma bambwira ko uhaka neza kandi ngo ukagira n'ibirunge byinshi bwo kumwimura ndakwisangira." Abagaragu ba Rugayi bumvise amagambo ya Burundu baraseka. Burundu yumvise ko bamuneguye bishima, none arushaho guhimbarwa, arakomeza arabasetsa. Atangira kubiganira uko impyisi ijya mu kiraro kurya inyana, agenesha amaboko n'amaguru mu nyamaswa, babibona bakiyamira banezerewe. Nuko Burundu agenda akambakamba no mu nzu kwa Rugayi aho Bwiza ari. Bwiza abonye atungutse mu nzu kandi yahoze amurungurukira mu nzugi, arishima araseka cyane. Burundu amuhereza intoki ati: "Uraho nyakugira Imana." Bwiza akubita agatwenge. Burundu asubira ku irembo aho Rugayi ari n'abagaragu be, ariko asubirayo ntacyo abwiye Bwiza, ashaka kubanza kwimenyereza bose. Haciyeho nk'ukwezi aba amaze kumenyerana n'abantu bose, ngo si ukubasetsa kure iyo bwabaga, ariko ari amaco yo kuzabona uko avugana na Bwiza. Bibaye aho haciye indi minsi, Burundu asanga Bwiza mu gikari n'amasimba apfunyitse y'intashyo za Gahindiro. Aramwegera bajya ukwabo ati: "Ngizi intashyo za Gahindiro Semutakirwa, ngo mutahe cyane, ngo ariko itahe ni ubusa, ritabaye ubusa wamutashyeho cyangwa bakagutahaho." Bwiza amaze kumva amagambo Burundu amubwiye, yipfundura urunigi mu ijosi ararumuhereza ati: "Ngiyi intashyo uzampere Gahindiro Semutakirwa, Semutamba ashaka umwana w'imbirima na Matovu, Ibusasangohe, ibuvoma abagabo, umutware w'Ibumbogo bwa Gatamba." Ubumbogo bwa Gatamba ni umurenge wa Kigoma na Muyange mu Nduga. Nuko Burundu yakira urunigi Bwiza amuhaye, amaze kurushyikira ajya aho Rugayi ari, aramubwira ati: "Nyagasani, ndatashye ngiye kwirebera abana n'umugore." Rugayi ati: "Ese uzagaruka ryari?" Burundu ati: "Nimara kubana n'umugore n'abana nzahera ko ngaruka." Rugayi aramusezera amuha n'intama ajyana. Buracya Burundu azinduka ku rugendo agaruka i Rwanda. Ageze kwa Gahindiro Semutakirwa bararamukanya, amujyana ukwe, amwereka urunigi rw'intashyo ya Bwiza, amubwira n'uko yamutumye. Ubwo butumwa bushimisha Semutakirwa, bituma asubiza Burundu kwa Rugayi igitaraganya n'izindi ntashyo z'imibavu. Burundu aragenda. Agezeyo imibavu y'intashyo arayihisha, ajya kwiyereka Rugayi amumenyesha ko yagarutse. Rugayi arishima ati: "Koko urabangutse, ntiwanyiciye amasezerano." Burundu amaze kuramukanya na Rugayi ajya kubwira Bwiza ko yamuzaniye izindi ntashyo z'imibavu. Undi arishima cyane kuko iyo yarashatse ntayahabaga muri icyo gihe, bagombaga kuyigura mu Rwanda, ukamuha umuntu ujya kwimuzanira rwihishwa. Hashize iminsi Bwiza arosa, ashaka n'amadahamo ayaha Burundu ati: "Ngutumye kuri Gahindiro Semutakirwa, umwana w'imbirima na Matovu, ibusasa abagore, ibuvoma abagabo, umutware w'Ibumbogo bwa Gatamba. Ngizi ntashyo mwana wa se na sebukwe, utari ko itahe ni ubusa, ritabaye ubusa wamutashyeho." Burundu ahindukira arira inzira kuyimara, ashishikariye gushyikiriza Semutakirwa intashyo Bwiza amwoherereje. Arazimushyikiriza, amaze kuzibona arishima cyane. Nanone aha Burundu izindi ngo azishyire Bwiza, amuha amahembe atatse n'ubusasa n'ibyangaga ati: "Genda kandi ntuzongere kugaruka mu Rwanda, uzagumeyo kugeza igihe tuzagarukanira twembi na Bwiza. Ariko hagati aho nzajya ngutuma abandi batwa bene wanyu kugira ngo umenye ibyawe na Bwiza aho bigeze." Burundu asubira i Burundi. Amaze kugerayo yereka Bwiza intashyo za Gahindiro, amubwira n'ubundi butumwa. Bwiza amaze kuzibona arishima cyane kuko zari ibyiza Abarundi batagira. Ni uku kuva ubwo Burundu aguma i Burundi mu bunetsi, agumana na Rugayi n'umugore we Bwiza. Haciyeho iminsi, Gahindiro yohereza undi mutwa guhakwa na Rugayi, ariko kumwohereza ari intumwa atumye kuri Burundu ngo ayimenyeshe aho ibye na Bwiza bigeze. Umutware aragenda akeza Rugayi kwa kundi kwa Burundu we, ndetse agasesa bitambutse ibya Burundu. Bineza Rugayi kuko abonye abatwari bo mu Rwanda basetsa. Umutware abonana na mwene wabo, nawe amushyikiriza Bwiza ati: "Nguyu mwene wacu yaje kubaza aho tugejeje amagambo, dore ko Burundu yagiye ajya kureshya." Bwiza atuma uwo mutwe kuri Gahindiro ati: "Ugende umumbwira uti uzaze uhetswe wita mukuru we w'umugore, ntibazakumenya." Umutwe agaruka mu Rwanda asezeye nka Burundu. Rugayi amuha intama arataha. Araza abwira Gahindiro ubutumwa, bwumvise biramunezeza. Aherako akoranya abatwa be n'abagaragu be bazajyana, ariko bake. Abatwa bagenda bamuhetse yitwikira akarago nk'umugore. Bamanuka amayaga ya Kinazi, bambuka Nyabarongo, bomoka Ubugesera, basingira Uburundi bwo kwa Rugayi ku Kirengarenga. Bahageze basanga Rugayi yagiye guhiga, ingobyi bayinjiza mu rugo, bayururukiriza mu kirambi. Gahindiro ajya kuburira, aramukanya na Bwiza. Bategeka abandi ko bakwiheza kugira ngo na mukuru we. Bose barasohoka bibwira ko uwo mushyitsi ari mukuru wa Bwiza w'umugore koko. Nuko Gahindiro atangira yiganira na Bwiza babiyo. Rugayi arashyira arahiguka. Ageze ku irembo abona abatwa baje bahetse, babaza aho baturuka, bamubwira ko baje bahetse muramu we. Yumvise ko yagenderewe na muramu we arishima, ajya mu nzu yicara ku rwuriro, aramukanya n'uyita muramu we, ariko bakaramukanya Gahindiro ahina. Bimaze akanya, Bwiza abwira Rugayi ati: "Turaguheje, jya ku irembo twigire mu gikari tuganireyo, kandi ndagusaba ko watuyaka tukaza kwihereranira tuganira tugashana urukumbuzi." Rugayi arabyemera ajya ku irembo. Gahindiro na Bwiza bajya mu nzu yo mu gikari baganirayo. Ubwo Gahindiro yagiye yitwikiriye akarago, birirwa baganira iyo, bwije barararana. Umunsi wa kabiri bajya inyuma y'inzu kota akazuba. Nanone Gahindiro asohoka yitwikiriye akarago. Umuja wa Rugayi witwaga Nyirabujangari arabukwa amaboko ye, arayitegereza asanga ari nk'ay'umugabo. Umunsi wa gatatu yongera kuyitegereza, ajyana Rugayi uko, aramubwira ati: "Uriya muntu wita murama wawe w'umugore, njye nabonye afite amaboko asa n'ayafoye umuheto." Rugayi aramutwama ati: "Genda, dore ko usa n'umusazi." Ibyo umuja amubwiye abita iburenga, ahubwo ajya kubwira Bwiza ati: "Ndagusaba kuryamana na muramu wanjye." Bwiza ati: "Sinanga, ariko ejo uzazindukane n'abagaragu bawe mujye guhiga, tubone uko tukwitegura muzararane." Rugayi aranezerwa arabyemera. Ararika abahigi n'abagaragu bayirara ku ibaba. Imisambi ya mbere ihize bakora ku mbwa, rubanda rumwomaho, ntihagira usigara mu rugo uretse Bwiza na Gahindiro n'abantu be na Nyirabujangari n'abakobwa b'abaja. Rugayi agitirimuka aho, Bwiza bamunagurira mu ngobyi yaje ihetse Gahindiro. Bashyira nzira Shishita bambuka Akanyaru, basingira umugeni wa Jenda na Kabugondo. Hagati aho, dore ko nta nkuru ibura kibara, bati: "Wa mutwe yahekesheje Bwiza ari kumwe n'umugabo muremure." Rugayi akomaho agatima, yibuka ijambo rya Nyirabujangari. Umuhiga arawuta yiruka amasigamana, ageze iwe asanga harihamagara. Wa muja ari we urwikurungamo abwira Rugayi ati: "Yagiye burundu na Bwiza bwawe." Kandi aho nakeza icyazanye Burundu mu rugo, akirirwa aseka na Bwiza. Yamutwaye Semutakirwa. Ubwo Rugayi nayo bashyira nzira bakurikira ikirari. Bageze ku Kanyaru babona ingobyi irarembera ku mugeni wa Jenda na Kabugondo. Rugayi arayireba arashoberwa, umuheta awushyira ku ivi arawuvuna, awujugunya mu ruzi, nawe yirohamo ariyahura apfa atyo. Nuko kuva ubwo abantu badukana imvugo ngo: "Yagiye burundu na Bwiza." Buhoro buhoro uko ibihe bigenda biha ibindi, na Bwiza babikuraho, hasigara "yagiye burundu", aribyo kugenda amahera. Ikigiye ubutagaruka cyose bati: "Cyagiye burundu." Igikozwe bidasubirwaho bakagira bati: "Cyuzuye burundu." Ugiye rwose ubutazagaruka bati: "Yagiye burundu", nk'uko Burundu yagiye mahera acikishije Bwiza. Turagushimira ko dukurikira, uzayibuka no kurangira abandi. Ntibagirwe kudukanda hasi kuri subscribe, uzajyana no kuri like. Reka dukomeze duhure no mu bindi biganiro.